Ni imirwano yahuje abakobwa batatu bakora umwuga w'uburaya aherereye ku Gisimenti hari ku isaha y'isaa 8 kuri iki cyumweru aho abari bahari babwiye BTN TV ko uyu mukobwa bari barimo gukubita ko yitwaga Mutoni ngo yaraje mu mwunga vuba ngo abagabo bose ngo akaba yari yahereye kare ngo abatwara bityo rero aba bakora umwuga w'uburaya ariko bashaje ngo bava mu migina ngo baramwadukira ngo baramuhondagura Ndaya mu Gisimenti show. Bamwe mu baturage bari baraha hafi ibingibi byabaga batangarije BTN TV ko muri aka gace akunda kugaragara umutekano muke uterwa n'izi ndaya bityo rero ubuyobozi bwa gakwiye kugira icyo bukora kugira ngo izi ndaya zicike muri aka gace burundu Zindaya za mu Gisimenti rero zaratuzengereje urabona nk'ubu barimo bararwana rebe giye bahereye umutekano wa hano ni ikibazo izi ndaya ugusiri urabona ko bari barakuze barashaje nta mugabo n'umwe ushaka kubegera Hanyuma kakanga karere ko kari gatoya urabona kakasana kakiri gasha mu mwuga urabona ni na gatoya bagabo niko bari bikundira rero nazo zikagira ishari zikababara bikababaza kobera ko kari kubatwara abagabo baherikare barwana urano niyo mpamvu bari kugakubita ibintu bera hano mu Gisimenti ni ibibazo ibintu bera hano mu Gisimenti bose na gasha nuko mutahaba wenda ngo mwirebere nta kubuyobozi butagira nta ku baragerageje ariko byaranze dora bahora barwana zituruka hari iri nyuma iri ya mu migina zindaye niho zituruka zikaza hano mu Gisimenti Rugabirwa Deo n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Remera aganira ku murongo wa telefone na BTN TV badutangarije ko iby'umutekano mucyuba muri aka gace koko babizi ngo gusaba gomeza kugenda bigisha abangaba bakora umwuga w'uburaya ngo bamwe na bamwe ngo bamaze kuva muri uyu mwuga turigisha rwose turigisha hari n'igihe tuvahamagara tugahura hari na tukabaganiriza tukabereka ko ibyo harimo atari byo hari abandi ba bemeye babivamo yego abantu bagakomezatanya ne bafatanya ibikorwa tukabageza bakaba mu bundi buzima bakava mu bintu byo by'uburaya Sibwo bwa mbere hagaragaye umukobwa ukora umwuga w'uburaya ukubitwa izakabwana bisaba ko ubuyobozi bukorera muri aka gace bwagakwiye kuzajya bugenzura neza kugira ngo uru rugomo rugaragara ahangaha n'urugomeze gufata indi ntera Ngendi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Uwizeyimana Derine utuye mu kagari ka Nyagatovu umudugudu w'Urugwiro mu murenge wa Kimironko avuga ko ubwo umudamu wakoraga akazi ko kwicuruza witwa Isimbi ngo yaje guta umwana we mu nzu hagashira iminsi itatu ubuyobozi bukagenda bukica inzu bukamukuramo ubu buyobozi bw'inzego z'ibanze ngo bwafashe uyu mwana bukamushyira uyu Adeline uri mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehenga murere ariko ngo kuva bamumuha ngo nta kintu na kimwe ubuyobozi ngo bwigeze bumufasha ngo dore yewe yuko n'uyu mwana ngo yaje arwaye ibibyimba ku maguru ndetse afite n'izindi ndwara arwaye uyu mudamu akamwitaho akamuvuza ariko kugeza n'izi saha akaba nta kintu na kimwe asigaranye mu nzu cyane ko ngo yagiye abigurisha avuza uyu mwana ariko akavuga ko ngo ubuyobozi bwamutereranye akoraho rida barambira atakira uyu mwana mushyire mu nzu umwana ndamwakira ndamwemera bampaye umwana ameze nabi cyane cyane ariko umve ngo yari yaraboze nk'amaguru kuko yari afite ibituri byinshi cyane byavagamo amashyira menshi cyane ku buryo wabonaga ibituri yari afite byari byendaga nko kugera ku magufa umwana baramumpaye bamaze kumumpa ngira ngo byibura leta izamfasha kumuvuza birangira njye wamuvuje ukwanjye ijana ku ijana kandi nta na mituweli afite umwana naramuvuje umwana mpera icyo gihe mu kwa kabiri ari uguhera kuri pampa ari njyewe bireba ari uguhera ku mata ari njyewe bireba umwana wari utarigeze wonka ntabwo nari kumubana nta mata muha nta gikoma nkisunga byibura n'abayobozi kugira ngo bagire ikintu bankorera ubwo birangiza mu mudugudu banyandikira urupapuro ngo byibura ku kagari bazamfasha ngeze ku kagari nabwo banyohereza ku murenge ngezeyo
ntihagira ikintu bankorera kuri uwo mwana kuri ubu umwana ararwaye nanamujyanye no kwa muganga maze kumujyanayo baramusuzuma bamusangamo infection yo mu maraso igiciro cya kabiri. Uyu mudamu kandi akomeza yifuza ko ngo ubuyobozi bwagira ikintu bumufasha ngo cyane ko ngo banamusabye kuba yakwandika urupapuro ngo rureho umushinga agiye gukora bakaba bamuha amafaranga ngo uru rwandika akarwandika ariko kugeza n'izisaha ngo akaba yarategereje amaso agahera mu kirere. Ikintu nifuza cyane ndifuza yuko umuntu w'umugiraneza aho yaba ari hose yamfasha kurera uyu mwana byibura nkabona ahantu ho kuba nkabona wenda n'ikintu cyo kumutunga byibura nkabona n'ikintu cyo gukora nanjye nkabona igishoro nk'abandi nkakora kugira ngo byibura mbashe kurera uyu mwana ariko umve ngo ndi mu buzima bubi cyane hahandi abana baburara bakabwirirwa nta n'ikintu nagakora nta n'umuntu mfite wo gusigira uyu mwana byibura ngo ngende gushaka ikintu nkora kandi uyu mwana nawe atemera yuko nanamuva n'iruhande kugira ngo njye gushakisha ubuzima bwo hanze. Abaturanyi b'uyu mubyeyi nabo bavuga ko ubuzima bayemo we n'uyu mwana arera ngo butamworoheye ngo bityo rero ubuyobozi butagakwiye kumutererana ahubwo bwagakwiye kumuba hafi ubuyobozi bwa mu bufasha bwo kurera bano bana akenshi uriya mutoya kuko nibwo bwamumuhaye bumwemerera ubufasha ari kubona ko hakintu bamumarira pe. BTN TV yifuje kumenya icyo umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimironko abivugaho twoherereza ubutumwa bugufi Umuhoza rwa Bukumba Mado tumusobanurira iby'iki kibazo adusubiza agira ati ntacyo nagejejweho ariko mwama nomero ze tukavugana ntibyari bumubere umutwaro dukorana n'ikigo cy'abana kidufasha kubona Marayika Murinzi. Uyu mubyeyi kandi uvuga ko ubuyobozi ngo yagerageje kubutakira ariko nibugira icyo bumufasha ngo n'ubu ngubu atizeye ko hari ikintu na kimwe ngo bushobora kuzamumarira ngo kandi atabasha kuba yagira ikintu na kimwe yikorera ngo cyane ko aba yita kuri uwo mwana ndetse ari mu nzu abamo ngo bamuhaye puriyave ngo agomba kwisohokamo mu minsi ya vuba ari n'ahahera asaba abanyarwanda Rwanda muri rusange ko niba hari ufite umutima ufasha ngo yamufashe. Nje ndi Shahemi Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mukanda Magetirifine utuye mu murenge wa Kigarama akagari ka Bweranore umudugudu wa Gakukuru avuga ko ubuzima bwe buri mu kangaratete nyuma yo kurwara indwara ngakumva arimo aragenda acika intege ikaza kumuviramo paralyse uruhande rumwe ngo yajya kwa muganga bagasanga gafite indwara ikomeye bakamwohereza kujya kumuvuza i Gatagara ngo yagera i Gatagara nanone bakamusangamo indi ndwara bakamuha transfer imugarura i Kanombe nanone bakongera kumutegeka ko agomba gusubira i Gatagara ngakomeza kwivuza cyane ko ngakomeje kwivuza yakira ariko ngo ubu ngubu ubuzima bwe ngo bukaba buri mu kangaratete ngo kandi nta bushobozi na bucya afite. Yatangarije BTN TV uko byamugendekeye. Hari urwaye nari mfite mu mubiri ko ntari nsanzwe nzi nagendaga numva ndushaho kumugara ingingo ariko ntazi ikibazo cy'urwaye mfite njya kwa muganga bankorera ibizamini byose banyuza mu byuma babona ikibazo cy'ubwo burwayi hanyuma baramvura bankorera operasiyo nyine ariko hasigara yeterega icyo kibazo nyine barayimvuye yari indwara ifata imitsi y'ubwonko imikaya y'ubwonko n'imitsi iyobora ingingo bankorera operasiyo birarangira ariko banyoreza i Gatagara kugira ngo bankorere kimwe kugira ngo mbashe guhagarara no kugenda kuko guhagarara simbashe guhagarara sinambuka singize gute ubwo umwana niwe undyamisha akambyutsa gutya ibintu byose yagiye kwegasiga mu nzu ndyamye mbese simbasha kubundi nuko bimeze kera nabuze ubushobozi bwo kuba nagera i Gatagara ariko i Gatagara ngo nabona bangije baganga ariko arambira siyangezagayo ngo babashe kujya kumubara kandi karwa ariko baramva n'ubu bansubize kundi uburwayi ubundi babumvuye ariko nabuze ubushobozi bundi bwo kugerayo no kwigabura nabwo ntabwo byoroshye kurya no kwigaburira hari amafaranga baduca umuntu agomba gutanga mbere yo kwinjiramo uwabigize 50,000 ayo ngayo sinabona ubushobozi ndi mu cyiciro cya mbere cy'abatishoboye no kwiga umuntu arigaburira ugomba gukenera ufite umurwaza cyangwa utamufite bakamugushakira ukamuhemba ariko nawe namubona nta wanyemera kugira atabona n'ikimutunga n'abantu yakira ntabwo bakira umuntu amafaranga agomba gutanga 2,000 bya buri munsi
by'udukoresho twisuku kugira ngo bashe kukwakira bakuvure kandi bakira umuntu amezi atatu kuri mitiweli ubundi ni privé hakora abandi bimishinga cyangwa bira ku giti cyabo ubundi ni mitiweli gusikura amezi atatu yonyine gusa niyo bagusezeye kugira ngo bashe kubayishyuza ariko ibyo bihumbi bibiri bya buri munsi guko amezi atatu nta bushobozi nabwo nabibona byose rwo ngo gukambe ibintu birebire cyane paralize mfite ntago ari paralize yo kutumva Nuko tukikintu kigushye kugira gute. Jyewe ndumva umuntu wanjye wose urumva kuko mbese nukunanura imitsi ikindi kintu gisigaye nukugora imitsi kugira ngo mbashe kugenda gusa n'ikintu nkeneye. Uyu Tirifine kandi akomeza asaba ufite umutima ufasha kuba yamufasha akabona uko yajya kwivuza cyane ko ngo nta kintu yikorera ngo haryamye habari aho ngaho ngo agategereza umuntu ngo uza kumwegura. Habari umugenzi ufite impuhwe rwose wowe unyumva aka kanya akagira umutima ugiye mutabara. Akaba yandere ngo kampusha akaba yandashya kuri nomero yanjye abaturanyi b'uyu Tirifine nabo bakomeza bavuga ko ngo uyu mudamu na bushobozi na bucya afite ngo yewe no kubaho ngo ari hamana ariho naho bahera bamusabira kuba yafashwa akwiriye gufashwa kuko arwaye cyane kuko abonye ubushobozi yavurwa agakira ntago abasha kuva hari yageze ikintu akeneye nta umubyeyi akeneye ubufasha ufite umutima wese Uyu mukanda Majye Tirifine kandi ukomeza avuga ko ari mu cyiciri cya mbere cy'ubudehe ngo gusa leta yaje kumufasha ikaba yamuha amafaranga make agera ku 12,000 ku kwezi ariko we avuga ko nta kintu ngo amumarira cyane ko ngo ibisabwa hano igatagara ngo ari byinshi ngo ari nawe ahera avuga ko kandi ngo kubara amaze amezi agera muri atatu ngo nta kintu leta igomba kumwishyurira ngo we agomba kwishyurira ari hahera asaba ubufasha Gendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali